Mama Dudu, uraho? Ni amahoro? Bimeze bitese? Ni sawa. Ko ndeba se wazindutse? Umva, nazindutse. Ndi gutekereza ku bintu Dudu yambwiye ejo bundi. Ngaho kagira inkuru, umugore mwiza. Sibuka za nimero wampaye? Aha, ndabyibuka, ngwa nimero za Rutimbo. Umva, naramuzimuhaye, mugura n'amayinite, baravugana. Ngaho rero. Aha, rega nicyo birashyushye. Ngukundira baba. Umva, birashyushye, wumve ngo umukwe twamubonye. Ndongeye nshimiye Imana, umukwe twamubonye. Twamubonye. Rutimbo, umuhungu wazirimwe abagabo. Ahubwo si n'ikindi. Umva, ngo azaza kudusura muri weekend. Ubu nicaye ndi kwibaza ukuntu azasanga twateguye. Oya, humura, humura. Nk'umukwe nyine ugeze. Humura, hano ni mu rugo rw'abakozi b'Imana. Umva, ni tuzamwakira neza. Kumutegurira, tukamwakira, atazaducisha nk'umukwe n'ijisho. Wacu icya mbere kiriho madamu, nk'umukwe. Nk'umukwe. Umukobwa wanjye Dudu abonye umugabo mwiza. Mwiza. Abonye witonda, umugabo niba mwiza. yitonda se rwose, Umva. aritonda. Ariko zirimo abagabo ntumuzi. Umugabo witondaga we, ariko nabonye umuhungu we nawe bameze kimwe. Byaba ari amahirwe. Bameze Umwana kimwe, wacu Mama yaba Dudu. ashatse neza. Reka nkubwire, bameze kimwe, uzamureba Rutimbo. Naramubonye mwibwira, atiriwe anyibwira, ndavuga uti uyu mwana ndi kubona asa n'uw'inshuti yanjye. Agiye kumbwira noneho, arambwira ngo ni Rutimbo ngeyo wazirimwe abagabo. Ndavuga zirimwe abagabo safari wa wundi, ndanezerwa. Umva, wumve ngo byaciyemo rwose. Babarira umbwire. Kuza. Dudu umaze kumubwira ko papa we yaguhaye nimero, mbwira ibyishimo umukobwa wanjye Umva, yagize. Yishimye rwose, aragenda aramuhamagara, barapanga, umva birashyushye. Ubu Dudu noneho Ah, ndaje mujyana ahantu, nzamugurira bombo y'agati uriya mukobwa wanjye. Ngaho umva, ngaho tuza, agenda tuza, wari wahangayitse. Nari nahangayitse, Kandi mu buzima, nanga kukubona wahangayitse. Injya nshima Imana yakumpaye. Ni ukuri. Injya nshima Imana yakumpaye rwose, waje umvura stress, nta bibazo nzagira, cyubahiro ntabyo. Icyo ngukundira. Ntabyo rwose, uri umunezero kuri njye. Kangende ngereyo, ibyishimo ndabifite. Umva, ubanguke dupange izo gahunda. Ndabanguka. Urabona iminsi mike. Umukwe wanjye ndamwitegura. Umva, Ndabanguka. rwose ubanguke. Humura, ndabanguka mugore mwiza. Aha ngaho ugubwa neza. Yego. Ngwino. We uziko mpanze umwana wajya ugenda neza. Ngwino kambanze nkubaze, urabona buno buzima bwa hano kwa Rutimbo uri kububona gute? Sinzi, dukora iki uko mubona nabi. Bwa bugoryi bwawe si uzakura ryari? Niba ushaka kumbwira ngo nsubire mu cyaro, ntawe nzasubira. Kubera iki se? None uri kwibaza tuzajya hehe? Mbabarira umbwire nawe buno buzima bwa hano None kwa niba Rutimbo. mukecuru yaratwirukanye. Umugabo arazana no gusuhuza, wubonye ukuntu yinjiye. None nkora iki? Wajya mutoza umuco. Mbabarira Ati tugende atare. dusubire mu cyaro. Sinshobora kugenda chérie, niba uzi ko ushaka kugenda, fata inzira ugende, njye ntawe nzajya. Wambabariye. Mara nakubwiye ko ntazajyayo. None urabona buno buzima bwo kwa Rutimbo, urabona uzabushobora? Uko bwaba busa kose uzabugumamo. None uragira ngo ujye hehe ko aricyo ndi kukubaza? Okay, sawa, umwanzuro wawe ufate, nta kibazo. None ubundi uri kugira ngo tujye hehe? Dusubire mu cyaro. Urasubira mu cyaro se? Uriya mugore yarakwirukanye, arakubwira ngo usange mukuru wawe mu cyaro, nta mama uzaba usanze, nta papa wawe, ubwo se uzaba ugiye usize hehe? Basi reka Umuvandimwe tugende wawe? tumwinginga aho kugira ngo mbane na mukuru wanjye n'umugabo we atabyishimiye, twasubira mu cyaro. Nakubwiye ko niba uzi ko ushaka kugenda, genda ugende. Ubuzima bwose uko kwaba kose uzabamo. Uriya mugabo niba agusuzugura akagusuzugura nyine, okay? Simbizi ko nanjye ubwo ubona nibwo mbona kandi. Umva chérie, aha ibyo gusubira mu cyaro reka tubyihorere noneho, sibyo? Noneho ubu ufashe uwuhe mwanzuro? Umva, nungutse igitekerezo. Ngambwira. Ubundi Rero mukuru wacu kadukunda, turi kujya hehe? Neza, si ibyo nkubwira nyine ngo ubwo urafashe ngo uragiye ngo usubire, urasanga wenda si papa wasize cyane. Noneho reka twige umugambi. Aha, mbwira. Rutimbo tugomba guhangana nawe. Niko bimeze, nakubwiye Tugomba ngo kwiga nudangana. kubana nawe, sibyo? Sawa rero. Kandi nawe utazazana bwa bwana bwawe n'ubutesi bwa bundi wari ufite mu cyaro, ugomba kwiga gukamirika. Umva, si ibyo umbwiriza chérie, si ibyo umbwiriza pe, ukumva. Rero komeza imirimo urimo, nanjye nyine hari ahantu nari ngiye hano gatoya. Hese kandi ko nawe ugira ingendo zita Babarira, guma mu mirimo. Sawa, kanikorera. Yewe mwana. Ni byiza, ni meza. Wa muhungu ko bakora. Ni meza. Wari uvuye he? Mvuye guhamo hano hirya. Timbara. Ari aho. Madamu? Sha, nawe nyine ari aho, ni ibisanzwe. Aracyari mu ADEPR se ntabwo? Ego. None ko ndi kumva karitsiye bavuga wowe n'umugore we, ko biri cyangwa ni amagambo y'abantu? Sha, bameranye neza nyine, niko biri. Usundi ko ntamumenye? Njye ndi umu enjeniyeri, ninjye wubatse ibitaro bya hano, aho namenyanye. Oh, okay. Byiza nyine, amakuru yabo ni meza, babanye neza, ni ibintu bisanzwe. Sawa sawa. Sawa. Babaye babaye, amakuru. Aho nkuba. Hai. Amakuru. Nazo utese Rutimbo? Yababaye baba, kuva ugenda se wahunya muri uyu museso? Neza. Ntuzi ugiye heze? Byihorere, ubukene butuma umugabo atikubitira umugore. Ubu se umuntu ufite umugore koko, ubu ubyuka iki gihe ujya Ugiye hehe? guhiga amafaranga. Ako se Rutimbo koko, amafaranga, reba ntabwo ufite amazu akodeshwa. Amafaranga se ubu igihe wayashakiye ayo wajya ujyayo ufite koko? Yeee, hariya ni umushyitsi. Hariya ni umushyitsi. Reka. Utamufashe neza yakwigendera. Ariko Mana Ugomba yawe. ugomba gushaka amafaranga, reka umuntu akunda icyo afite. Ariko narumiwe koko. Hasi ubu tuzarira, abakene bazarira, abakire barire, amaherezo azaba ayahe? Ugomba gukora cyane, konti ikabyibuha sha. Yababaye, njya najya ndyama ni ukuri do, najya ndyama nkarya amafaranga do. Ugakora konti ikabyibuha. Bakwishyura buri kwezi, abapangayi bakwishyura, wajya uryayo rwose ukaryama ukaruhuka. Amafaranga ni umushyitsi, ejo yakwigendera. Aha, genda uyashake. Ajya Ubwo guhiga amafaranga, umugore wawe nibamwinjira, aha, sawa sawa.